Hari igikobwa narongoye. Baby Lion, zamuka. Hari igikobwa narongoye, igikobwa cyari cyarandwaye kuva igihe kirekire. Ewana, gishaka ko turongorana, ewana kinshuye byataye. Noneho tugerayo man, ngezemo mba nigize umuntu wa danger. Hari ukuntu mba mvuye mu giti cyanjye, urumva, hari ukuntu mba mvuye mu giti cyanjye, mbona mfite ukuboko kwa danger, mbona nyine mfite ukuboko byatari. Igikorwa ndabanza ndagisoma muri salon, ndagisoma, ndagisoma, ndangije ndagifata, ndagiterura. Ngiteruye man, impita ndagifata ngitwara mu cyumba, ngikubita ku gitanda hariya. Cyana kiravuga ati: "Umukaritasi agiye kugica, agiye kukimura, agiye kukimura." Urumva, noneho ngo maze n'iki cyabaye, mba niyambuye. Mba ndakirebye, noneho mba ngishizemo, mba ngikubise ururimi, ngikubise ururimi, ngikubise ururimi. Kiravuga ati: "Agiye gushiramo hashi." Urumva, agiye gushiramo hashi. Mba ncumisemo, ngicumitamo gutya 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 gutya, mpita ndarangiye. Noneho ngikiri hejuru ndimo natitira gutya, kita kiramwe ngo: "Sha dumba, uri imbwa, sha uri imbwa." So du Yo. Uri gato igisundi. Fo. Arakiri gato cyane, ndumva. Imana nanjye nyine ubona titira kirambwira ati: "Imana, uri imbwa, uri imbwa kabisa." Nyine uri gato igisundi. Cyane. Reka nongere nsubiremo, nikusanye, ndebe niyo turu ya kabiri nayitera. Jye urangije ituru ya mbere, imboro yaguye, wumva utabishaka kugira ngo izongere ihagarare, bro, ushobora kugenda muri douche ukavugana nayo, ukayibwira wambabariye, ugahaguruka. Washaje. Ikanga. Ndumva. Eh? Washaje. Umva man, namwe niyo mwaba muri mukiri bato, njye se sinabayeho muto? Njyewe ntabwo nigeze ndongora ituru, urumva, ntabwo nigeze ndongora ituru ngo nongere, ntabwo nigeze ndongora ituru, urumva, ngo nongere nyuma y'iminota 15 ngo nongere nshuka. Ibyo bintu ntabwo bigeze bimbaho. Bibaho si ibyo bintu ahubwo. Gusa no musikoranye narimo arambwira ngo nashaje, nashaje ibiki man? Umpa yandi masaha nk'ane. Bro, ni ukuvuga ngo urabanza ukarabera ahubwo nk'umuntu utazigera unakumbura igitubo kundi. Ukibuzabuza. Ndumva ukagera aho ntagashaje, ukagera ndumva ukagura ararwaye. akabyeri, ukagendagenda, urumva, ntabwo Abahungu ukivamo hano ngo ukijyemo. Reka nkubwire Dumba, hano iya mbere yarangiza igakomeza ihagaze, ye ugafatiraho iya kabiri n'iya gatatu. Jize. Baza Cleopatra wawe. Cleopatra. Yashyize. Cleopatra. Karame. Ibyo bintu hari icyo ubiziho? Reba muri comment, barimo bakubwira ngo Ntacyo mbizi. washaje, washaje. Ngo bagukomerezaho, Cleopa. Oya. Bigenda gute? Jerry. Ahubwo se Cleopa nawe ntabwo urimo atanga ibitekerezo? Byira Dumba ko icyo kintu nuko ahubwo nuko avuze. muri kuvuga ibintu njyewe natazi neza. Wanjye Ibintu utazi nsanze neza? Dumba adashaje, ahubwo Niyo ararwaye. murambeshya, niyo murambeshya ibyo bintu. Bumva man, bumva ibisikwera bya nyuma byose muri comment ngo Dumba washaje man. Ibi bisikwera, umva, ibyo bintu ntabwo man, erega nabayeho muto, erega nabayeho muto. Nubwo nshaje, ntabwo ari ukuvuga ko ngo nahoze nshaje. Ibikaritasi. Njye ntawe nigeze ndongora ituru ngo ndangize ngo nongere gukora iyindi nyuma y'iminota Akambere 5. iminota 15 igashira itari yahaguruka. Yeah? Urangiza akambere iminota 15 igashira itari yahaguruka. Uzi icyo bimenyesha ibyo bintu? Uzi icyo bimenyesha? Iyo nshobora kongera, nshobora kurongora nkarangiza nyuma y'iminota 15 nkarangiza, icyo bimenyesha? Eh. Bimenyesha ko nshobora guswera amaturi 12 ku munsi, 12. Ndagufasha. Bimenyesha ko nshobora guswera amaturi 12 ku munsi. Steven araje, Steven araje, urumva? Dore ngo haguruka Kuri nyuma guys, y'iminota guys, 20. mugire mushire amafaranga. Amaturi 12 nicyo bimenyesha. Ninde muntu Mugire ushobora mushire gukora amaturi amafaranga 12 ku ya Dumba munsi? ajye kwivuza kabisa. Yewe du, ntakubeshye. Ubwo ararwaye. Urumva? Oya, jye Harimo vugisha ukuri. n'ikibazo ariko Vugisha da. ukuri jye. Nubwo nshaje, Wamwumvise nubwo Cleopatra ngo nshaje, harimo ariko nawe n'ikibazo. urabizi ko indimi iri Wamwumvise mboro. umukobwa ibyo akubwiye, Dumba? Abuze gushya. Harimo n'ikibazo. Ngo harimo n'ikibazo, icyo kintu cyo ku Dumba iyo ararwaye. minota yose itarahaguruka. Barabyivugiye ngo Dumba ararwaye. Ngo wikinisha cyane, niyo mpamvu abahungu baragutanga. Barakubaze ngo gabanya kwikinisha, Dumba. Ndapfuye none. Oya, murimo murambeshya. Reba hasi Ya, muri comment biri. Hari agatipe kitwa Jean Paul hano. Icyama nkagura nako nagutwara, wallahi nkagutwara nk'ahantu nkakikugurira, nkavuga ati: "Iyi square uyive ujye ku yindi turebe n'inkoni kanyoko cyakunanira wowe." Nkagutwara nkavuga ati: "Giswere." Nurangiza Ubwo kugiswera. butike buba bwariye se ko aricyo kibazo? Kubita Nta nubwo kamwe buba ugahita bukama. bwariye, ntawe wariye. Wowe waswera igituko kiva kongera ukagisubiraho ako kanya, ugihamo amasaha nk'atandatu, ujyamo amasaha nk'atandatu, wakongera ukongera ukagisubiraho. Ariko ibintu nashaka kuvuga, nshaka kuvuga ati igikorwa uva mu gitanda, uva mu buriri mu gitondo, urumva ega bamwagiye mu binuza cyane. Narimo natera story, ndacyatera story, narimo nababwira ati Tujye muri comment tubireke. Ese Dumba, Jean Paul yari muntu ki? Ni ihene. Ntacyo mfatamo. Kereke ukigure, kereka ukigure papa, no kukitata niko yagitata. Urumva, ni ukuvuga ko igikorwa urukivaho ukagikubita ituru ya mbere, urarangije, ukavuga ati: "Reka nyere ku kazi." Urumva wajye ceka kuvuga ati: "Guma hano, guma hano, guma hano." Ukifata ukavuga ati: "Reka ngume hano ndebe niba nagerageza." Sasa rero usanga niba ufite akazi nka saa 8, ugomba kubanza ukinginga, ugomba kwinginga imboro nk'amasaha 2: "Wambabare ugahaguruka, wambare ugahaguruka." Ikavayo igahaguruka, ugatera iyo turu ya kabiri, ariko haciye amasaha 4 ujya ku kazi nyine. Uragenda ukareba ukavuga ati: "Twese amasaha 4 ndacyashobora kugenda kujya ku kazi." Ukaba akazi ukavuga ati, ukabahamagara ukavuga: "Turabizi narwaye." Uwo munsi ukagenda. Mbaza sha, katuvuge nk'umuntu akora ubundi mu Kigali, sinzi ukuntu bakita, ariko bakita kagwira. Wari kwa kundi ukora amafaranga ukagendayo, wakora ku kazi bagahita baguha amafaranga yawe, ugahita utaha. Noneho ukabona sha nimugoroba harageze, zageze nka none nta nubwo bitinda yawe, nka saa 5 aho ngaho. Urumva nibwo muva mu gitanda ukajya kubona umukaritasi araje, niwe yakubwiye ngo ntujye ku kazi. Saa 6 akaza akabwira ngo: "None se turateka iki?" Muswere yakuje kujya gukora ko yashaka ituro, ubu arimo arakubaza: "Turateka iki?" Uwo niwe bita umugore. Ese iyi telefone ko idacyaginga? Uwo niwe bita umugore. Sasa rero.